Udabona ubona sinze wandusha ubwenge. Ntabwo wandusha ubwenge. Ndamukubita pe kigoye kiraza kiba cyemeza kunywa inzoga ubundi narushatse ntazo ngende nzitura iriya hene ende nyitange ninywera inzoga mani mfashe insanzwe cyagiye guhinga ukakana ko nikagiye kuvoma uganye iyi nzu nayo irashaje ariko iyi nzu irashaje nzitura iriya hene nziture urugore rwagiye guhinga ruzapfira mu mirima agutwara ariko udabona ubona sinze wandusha ubwenge ntabwo wandusha ubwenge Yaravuba wanditse ihene byawe yaravuba urareba igihe wahereye ugurisha wicwa n'izi nzoga nhereze ndakukubita tugende ujye kuyizirika tugende wicwa n'izi hene
ndagukubita jayo ndagukubita umva uzongera bamuri mbese y'umugore ndagukubita nashatse ngo nakubitwa n'inkuba ashaje ngate naguheneye utazongera urangureshereza ihene mituweli yarazibuze ngo arashaka kungurishiriza ihene ndakuvumye ndi umusindi hambone nangigera y'umugore ubarushaka ukangubita wowe amacuho y'umugore ndakumena umutwe jya gusinda ujya kuyasindira ushaka kugurisha ihene ngo ugure mituweli z'abana se ndaje mu mwere ndakwica uru rugo sinzaruvamo nzahangana nawe paka ndakwica ndajya guhinga ukirirwa ushaka kugurisha amatungo ubu numye gutya atari ukubera ibibazo by'uru rugo kashyira hano iyi nkoni ndakwereka ngana gutya ariko ntuzanshobora yakire sha nakire mujyi nzakora mituweli z'abana Ndabunyangubisa n'umugore ndamwite n'ukuri uko nagize akagore nje nishakiye kankubite ugarutse gufata neza uragarutse umva wese reka ntabwo byabaho umva mvira ku ihene mvira ku ihene mvira ku ihene nzakwica wowe nzakwica n'ubundi urinda uranga kujya guhinga ngo ujya kugurisha nzakwica mwibeshe muvanga hene nta hene wemera kugurisha muri uru rugo ntayo jya kuryama wasinze nzajya njya guhinga nawe usigare ushaka kugurisha wanditse nkigurikiriza n'ingenzi uzajya kwiba ntabwo zisanza nazisanze asa naje kuba umukozi wawe wo kuzora uyu munsi ndagufatanya n'inzoga wigize imbwa ndahinguka rye sinakubaza n'igiceri cy'ijana ubundi wabyutse ugera wabyutse ujya nagukubita bakamfunga nasaruye ibishyimbo byenyine wamaze ntabwo ufite abana kwibajyana wowe ukora iki uragutera nagutera n'indi umva ibeshye gutera ibyatsi ubundi warananiwe wabaye nzagutwika mucanire ibyatsi mutwike ngutwike wowe ndaza guhangana nawe ndaje mpangane nawe kakufunzwe abagabo b'imbwa baba bakwiye kujya muri gereza ndirirwa nahirira ihene ngo zirye nkuremo mituweli z'abana banjye nawe ukaraza kuvuga ngo turabyukira mu kabari ntabwo ntabwo hano udafunze ndakwituniraho paka ndayijyana wakuzicisha n'umuguha ibeshye n'iyi ngofero ndayigurisha ndakuramo utunyanya sindi bubure umusore umereza ibiceri byose nkagura agasabune k'abana ndakuvumye ndi umusiri abagabo bingisha imbere agatsindwa n'imana mwana we genda uyibika turayigurisha amabyiwe dusatira akiri ingofero akira kamera y'ikindi hose byarangiye